menya ngo mama wawe niwe muntu wenyine ufite inama za kubaka. Menya ngo uwo mubyeyi ukurera, uwo mubyeyi ugukurikirana niwe ufite inama za kubaka zagira aho zigukura naho zikugeza. Naho ruriya rungano rwawe, bari abakobwa bari mu rugero rwawe, bari abasore muri mu kigero kimwe, nta nama nzima bakugira, nta nama nzima bagufitiye yaruti umubyeyi wawe. Biriya bakubwira ngo twagiye, weekend yageze twagiye, ibi nibi byageze twagiye, ibintu byose uhora ugenda, ntiwicara hamwe, uhora wambaye ubusa, nta wamenya ngo uri umumansuzi, nta wamenya ngo uri indaya, nta wamenya ngo ukora akazi ki. Mana data wa twese uri mu ijuru, twongeye kugushimira, izina ryawe ryiza nirihabwa icyubahiro. Turagushimiye wowe ukiturindiye ubuzima, turagushimiye wowe ukiduhaye amahoro, turagushimiye wowe udahwema kubana natwe uko bwije nuko bukeye. Mana nongeye kukwereka buri wese uduteza amatwi, uri no kutureba, umugirire neza, uhaze kwifuza kwe. Tugeze mu mwanya w'iki kiganiro, bane natwe, mwuka wawe wera tuganze kandi atuyobore, ukora iby'imbaraga kuko uri uwera. Buri wese wumva iki kiganiro kigira icyo kimumarira muri ubu buzima. Urakoze mwami mwiza, urakoze mwami w'amahoro, ushimwe kubyumvise ukaba ukore byose kwiyubahisha Kristo. Nanjye mbigusabye nizeye mu izina rya Yesu, amen. Nongeye kubashimira inshuti bakunzi ba Aline 250, mwebwe mudasiba kudukurikirana uko bwije uko bukeye. Amahoro y'Imana nabane namwe, amahoro y'Imana nimuhorane, Imana nikomeze kubagirira neza no kubitaho. Abari mu burasirazuba, bari mu burengerazuba, bari mu majyepfo, amajyaruguru, umujyi wa Kigali, mwese Imana y'amahoro ikomeze kubarinda. Bari hanze y'igihugu cy'u Rwanda, Imana y'amahoro ikomeze kubagirira neza. Uyu munsi rero ndifuza ko twongera kuganira, ndumva nshaka ko tuganira ku mwana w'umukobwa. Cyane hari abakobwa akageso tugira katari keza, ariko nshaka yuko tuganira uyu munsi. Ugasanga umwana w'umukobwa ntagaha agaciro inama cyangwa se impuguro umubyeyi we amuha, ahubwo ugasanga ariyumvira inama urungano rwe rumuha. Rero nongera kukwibutsa yuko nyina w'umuntu, niko umunyarwanda we niko yavuze, aravuga ngo akabura ntikaboneke ni nyina w'umuntu. Nagira ngo nkwibutse ko nyina w'umuntu ari umuntu ukomeye. Nagira ngo nkubwire ko umuntu ubura amahoro ku bwawe, ubura amahwemo ku bwawe, ari mama wawe wenyine niwe muntu ushobora kuguhangayikira kuri level utakumva, kuri level utasobanukirwa. Rero niyo mpamvu hari ikibazo nk'abakobwa tujya dukunda guhura nacyo kenshi, bitewe n'imico yawe wenda myiza cyangwa mibi sinzi, bitewe n'imyitwarire yawe, bitewe n'ukuntu uba umeze muri sosiyete runaka. Ugasanga mama wawe ahora agukumakuma, agukuyakuya ati mwana wanjye nyamuna bigenze gutya, nyamuna itware gutya, nyamuna jya ugenda gutya, nyamuna. Ariko ibyo ntubyumve. Nimba akubwiye ati mwana wanjye ntugakunde ibintu by'ijoro, mwana wanjye jya ubyuka ucisha keyo mu rugo, mwana wanjye dore jya ufura use neza, dore umaze kuba umukobwa w'inkumi, mwana wanjye jya wimenya, jya umenya amagambo uvuga, jya umenya amagambo usubiza abantu. Akakubwira ati mwana wanjye nta mwari watashye ijoro, mwana wanjye nta mwari wambaye ubusa, nta mukobwa rwose ufite imico nk'iyo ngiyo mu muco nyarwanda, ndetse n'ibindi byinshi. Nawe urabizi byajya kubwira, nawe urabizi ibyo mama wawe akubwira cyangwa se umubyeyi ukurera ibyo ajya kubwira, urabizi. Ariko ikibazo usanga kenshi abakobwa izo nama tutazumva, ahubwo mama akubwira ati ntugatahe ijoro, ukamubwira ati ibyo byari ibya kera. Yakubwira ati ntukambare ubusa, dore ntukambare nabi, ukamubwira ngo ibyo ni ibya kera, ngo ubwizanye ibintu by'abakecuru, ngo ubugira ngo nambare nk'abakecuru, ngo cyangwa nambare nk'abagore.
muri make ukereka mama wawe yuko inama ze zishaje, ukereka mama wawe yuko ibintu ari kukubwira ari byo muri antikita, ari byo mu gihe cya kera, atari iby'ubu ngubu. Ahubwo ikibazo warangiza ukareba abana muri mu rugero rumwe. Nimba ufite imyaka 18 ugashaka abana bafite 17, 18, 19 cyangwa se n'abandi nawe ku myaka yawe ufite urungano rwawe uraruzi, ugasanga nizo nama wiyumvira. Nimba bakubwira ababyeyi bacu n'abazamani ntago bazi bigezweho, ntago bazi kwambara utuntu tw'utumini, ntago bazi kwambara mu cikopa, ntago bazi kuryoshya, ntago bazi kujya ku mazi, ntago bazi kujya ku kivu, hari ibintu byinshi batazi. Niyo mpamvu baba batubwira ibintu by'abakecuru, baragira ngo tuba abakecuru. Oya, ugasanga izo nama zitumye udaha agaciro ibyo mama wawe yakubwiye, ahubwo uhaye agaciro ibyo urungano rwawe ruri kukubwira. Rero nshuti rwose, menya ngo mama wawe niwe muntu wenyine ufite inama zakubaka. Menya ngo uwo mubyeyi ukurera, uwo mubyeyi ugukurikirana niwe ufite inama zakubaka zagiraho zigukura naho zikugeza. Naho ruriya rungano rwawe, bari abakobwa bari mu rugero rwawe, bari abasore muri mu kigero kimwe, nta nama nzima bakugira, nta nama nzima bagufitiye yarutiye umubyeyi wawe. Biriya bakubwira ngo twagiye, weekend yageze twagiye, ibi nibi byageze twagiye, ibintu byose uhora ugenda, ntiwicara hamwe, uhora wambaye ubusa, nta wamenya ngo uri umumansuzi, nta wamenya ngo uri indaya, nta wamenya ngo ukora akazi ki. Wagiye ukurera wakakubwira ati nyamara wakwambara neza, ariko urungano rikakubwira ati wapi bana, ibintu bigeze ku maguru ntibigezweho, ibintu bigeze mu mavi ntibigezweho, ugomba kwambara utuntu turi sexe, ugomba kwambara utuntu twerekana ibibero. Ariko umva nkubwire inshuti yanjye, menya ngo ibyo bintu, izo nama z'urungano wishinga hari igihe zizakugaruka, hari igihe zizaguta mu rwobo. Hari ukuntu tugendera mu kintu cyitwa ikigare, ukaba ufite ikigare runaka kitari cyiza, yewe na mama wawe yakubwira ati nyamara bari abana mugendana nabo si beza, kiriya kigare kizakwangiza. Aho kugira ngo wowe ubyumve, ahubwo wowe ukahita uvuga ngo mama arambangamira, mama ntabashaka ko nisanzura n'abandi bana, ntabashaka ko dusohoka, ntabashaka kugira iki. Ariko nagira ngo nongere nkwibutse, mama wawe niwe nshuti ufite. Mama wawe niwe muntu uhora ashakisha ikintu cyatuma ubuzima bwawe buba bumeze neza. Niyo mpamvu wakamwumviye mbere y'abandi bose. Naho bari abana bakubwira ati twagiye, mukagenda mu gitondo mugataha nimugoroba, mu rugo iwanyu nta kintu wakoze, nta n'ikintu utahanye, nta n'ikintu winjije, nta n'ikintu wagezeho. Aho ni hahandi usanga ejo n'ejo bundi uri kugenda wangirika. Aho ni hahandi wishora mu businzi, aho ni hahandi wishora mu busambanyi, aho ni hahandi wishora mu bujura, aho ni hahandi wishora mu kunywa itabi, aho niho hahandi birangira ubaye umukobwa karenge, uhora ugenda kuguma mu rugo nta wabigukoza, mu rugo iwanyu wagira ngo ntuhaba. Atari kubera impamvu z'akazi, atari kubera impamvu z'ishuri, ari impamvu z'uburara gusa. Uyu munsi wagiye gusura runaka, ejo wagiye muri ghetto ya runaka, ejo bundi wasohokeye ahanga, ejo bundi bakujyanya, ejo bundi bakujyanya. Ugasanga ibintu wiberamo nibyo urungano rwawe gusa, inshuti ugira n'urungano rwawe gusa. Ikindi, nimba utagira umuntu w'umubyeyi mukuru ukugira inama igihe cyose ubuzima bwawe, ukabugirwa inama n'abantu muri mu kigero kimwe, gutera imbere kwawe bizakugora pe. Uracyafite byinshi byo kwiga, uracyafite byinshi byo kumenya, uracyafite byinshi byo gusobanukirwa, uracyafite byinshi byo gukurikirana, uracyafite byinshi pe. Gerageza ugira umuntu ukuze mu buzima bwawe ukugira inama. Gerageza ugira umuntu ukuze mu buzima bwawe ukwereka inzira ugomba kunyuramo. Naho nuguma mu kigare cy'urungano rwawe ukumva yuko ibihinze byose ugomba guhindana nabyo, nyuma y'igihe runaka ntuzabona yuko utibeshye, nyuma y'igihe runaka ntuzabona yuko utishutse. Rero nshuti yanjye, ndakwinginze kandi ndi kukugira inama nziza. Gerageza mu nshuti ufite ushyiremo n'inshuti y'umubyeyi wawe, mu nshuti ufite ushyiremo n'inshuti y'umuntu ukurera, mu nshuti ufite ushyiremo
umuntu ugukurikirana mu nshuti ufite niyo ngiyo uyishyiremo, kuko ni inshuti y'ingenzi cyane. Abantu bakuru baba bazi byinshi kuturenza, baba barabonye byinshi kuturenza, nubwo ubona ngo iterambere ririho, burya ku isi nta kintu gishya gihari, ubuzima bugenda bwisubiramo. Nabo mu gihe cy'abiterambere ryari rihari, wikumva yuko kuba akubwiye ngo ibi bireke, ibi bikora uku, itwara uku, vuga uku, genda uku, bigenza uku, ngo wumve ngo ni ibintu bya kera. Oya, ntago ari ibya kera, ahubwo kera nibyo we wishyize mu mutwe. Hinduka rero wumvira abakuru, kuko bafite byinshi baturusha. Ndagushimye cyane wowe wakomeje kudukurikirana. Nukuri Imana y'amahoro iguha umugisha mwinshi cyane kubw'umwanya wawe. Nizera ntashidikanya yuko iki kiganiro hari icyo kigusigiye. Byashoboka ko uri umukobwa, byashoboka ko uri umubyeyi. Umubyeyi nawe gerageza ube inshuti n'umwana wawe. Byashoboka ko uri umusore, byashoboka ko uri umugabo. Uko waba umeze kose hari icyo kigusigiye iki kiganiro. Rero reka dushime Imana kubw'uyu mwanya muba mwaduhaye, kandi Imana y'amahoro ikomeze kubagirira neza, ikomeze kubumva, ikomeze kubaha amahoro, ikomeze kubaha ubugingo buzira imbereka. Mana Data, turagushimye, turakunezerewe, tugushimiye kubw'uyu mwanya wari uduhaye. Tugushimiye kubwo abantu bose bumvishije iki kiganiro, umugisha wawe ubabeho. Ndakwinginze cyane ngo haze kwifuza kwawe bagirire neza, ukuboko kwawe kwiza kubaramburire, umucyo wawe barasire, neza yawe n'urukundo bibomeho aba bana b'abakobwa. Uwiteka ukomeze kubagirira neza, ubagarukeho bundi bushya, ukora iby'imbaraga mu buzima bwabo. Urakoze Mwami w'amahoro, ushimwe kubyumvishe, natwe tubisabye twizeye mu izina rya Data n'Umwana n'Umwuka wera. Amen.